Banyarwanda banyarwanda kazi mwizire muri ruda rudi zabarengera ibihe byose birakomeye ibikomeye nibyoroshye byose ruda izabarengera ibarengere n'imiryango yanyu n'abana banyu muri rusange n'ababyeyi babo nyu n'abavandimwe banyu n'inshuti zanyu n'imitungo yanyu tuyibasigasirire ndabona kuri satellite za ruda ku murongo wa satellite za ruda haru hasesekaye yego yego uwo kombona ari koroneri makanzu yego yego koroneri makanzu ijambo ni iryanyu kuri satellite za ruda ndahamagarira ba basaza babaga muri FPL ba Kito bangarambe ba murigande ko mwafata ba crise rogue ko mwafata ya mbere mu gahunga uti kubera iki kuko FPL ubu ngubu ntabwo ikiriho kandi ariyo mwari mwaragiye mushinga kuva mbere ngira mwabonye abantu bene wanyu kuntu bagiye bapfa nta kuntu mushobora kunsobanura inyumba urupfu rwa inyumba rumeze gute kuki na n'ubu mutaruvugaho abayobozi bamwe mwabanye baba babihozagara bakwapi impfu zabo murazizi murazizi ubu ngubu noneho musigaye mukora inama ya FPL ukabona nta n'ibitekerezoho kabarebe akaba ari gufata ijambo ryo kuvuga muri bukegejo ubundi ku gihe cy'abakono byabateye ikibazo ku FPL buriya n'ubwoba bwahise butuma ihaguruka itangira gutumiza nka bariya abasirikare bapfungiwe ubusa kabarebe ababigiyemo ndani urumva perezida ashyira icyaha ku mugaba w'ingabo ngo niwe yamuhamagaye ngo amugira ko ngo yafunze aba ofisiye oya ahubwo niwe yamuhamagaye ababwira ngo ufunga abo baginga kuki muhora muhimbirana ibyaha koko FPL mwabaye gute kuki muhora muhimbirana ibyaha buri munsi murabona muzamena amaraso muyamene kugeza ryari ese muzaguma ku iryo shaka ryanyu muryitira n'ibyo ryo mu Bushinwa murabona ishaka ryanyu rizakomera nka CCM wena ngo ritegeke nk'uko bategeka Tanzania buriya mwakafatiye isomo kuri Prona iko wapi mwakafatiye isomo kuri MPR mwagafatiye isomo kuri MLND mwagafatiye isomo kuri kano ya Arap Moy hivi muko wapi mwe murumva muzabaho gusa aho perezida ahamagara inama yo gutuka abantu gusa gutukana umva perezida utukana abyira ngo agatabazi ngo we ni igisambo kuki ukoresha ibisambo kubahamagara abantu babaga aravuze ngo azabice ngo nibazongera gukora inama nk'iriya ngo nzazakoresha imbaraga kuko ngo azabica ngo bazakoresha imbaraga zimurengera hanyuma mukomye amashyi urubyiruko barabakangurira kujya kwica abagenzi banyu igisirikare ntabwo cyora gikeka buri munsi umusirikare yikeka mugenzi we ese ubwo bumwe mufite n'uwe muzagwarisha ibyo bikuru tu mpaka siku gani muri baza muzamena amaraso y'abantu mpaka siku gani ese ntimwabyaye ntimukeneye ko abuzukuru banyu cyangwa abagore banyu n'abana banyu bagomba kuzabaho mu mudendezo y'iyo mitungo mwagiye musahura mwise mwarishe kugeza isi isigaye ibamagana ejo bundi nabonye bari kubisusubikana muri Afurika y'epfo babasohora mu nama nkimbwa niho mugeze aho banga ba ambasaderi banyu kandi mwe hose mwagenaga babakomera amashyi ariko ubu ngubu ndashimira diplomasi kuba diplomasi yaragize icyo ikora kwa kweshi mirimbanyi bantu mwese murwanira uburenganzira bw'inzirakarengwa abantu
muhaguruke mwamagane iyi leta rubyiruko rwa PF mwebwe rubyiruko muri mu Rwanda bareke kubashuka mwarebeye kuri bene wanyu mwarebeye kubara ba casualty bamugariye ku rugamba ese bari hehe ese buzima bwabo amazu yabo muzi ko bafite amashinyarazi amazi yaramazu nta n'uburenganzira bafite kuko buri kanya general bagaba azabakabagira ngo tuzabirukanamo ngo yamazu ni mwifata nabe mu mukongera ngo kasopo ngo tuzabirukanamo kandi nkubita ngo bari sibo bayubake ni ban kim niyo ni yubatse yaramazu ariko ntago uko oni yabishakaga nago ariko yubatse yaramazu kera madirisha arimbaho ese ban kim oni yari kubakira abantu bamugaye ku rugamba ikabubakira amazu ikabashyira ibizu by'imbaho ibi byangu by'imbaho byaje kuvugurwa nyuma ariko abantu babisakuje nabaje babisakuza barabishye hari mfuza bakajorite aho ngazagiye zipfa bitunguranye sasa mwebwe muri ajya mu gisirikare muri ndakufanya nini ese muribuka abasirikare bapfiriye rumangabo murabyibuka kwanza kuri kabira kiri ku buyobozi bari hehe kuki batashinguye Kanombe ariko ese ku mukamire niho mwabonye amarimbi yerimbi ya Kanombe byimukiye zakajoriti ziriye zamugariye muri Congo bako wapi murebe rugero ku basirikare mibereho yanyu murebe umusirikare wa Republican Guard ahembwa amafaranga nk'aya captain wo muri wawaka kuri Elephant kandi ngo ni prime kwa nini kuki ibyo byose mutabirebera mufata ubwenge mufate wa ene urimwe mufata icyemezo rimwe ejo bone baratangira kubatoragura nk'imbeba hano hanje mumeze nk'ibimonya tutaona ore wenu yari inama nabagiraga Ruda izasigasira abanyapolitike n'abasirikare n'abapolisi n'abaturage bose ibashire ku murongo mwiza abarimu n'abaganga n'abacuruzi n'abanyabukorikori abanyenganda abanyemari bashoramari mwese muzaba muri ku murongo mwiza cyane nimukagira impungenge mob abade mob mwese muzafatwa neza muzasigasirwa neza murambe mubeho mururame ntimugire impungenge banyeshuri mwese n'ababyeyi mwese turaje dukora umuti birumvikana batsukuzi bamabuye agaciro n'umucyanga n'amabuye yubaka mwese mushonje muhishiwe Ruda ni yanyu zabashigikire zabateza imbere bityo rero abahinzi borozi mwese mushonje muhishiwe abakora muri pariki abarinda amashamba abarubyi mwese mushonje muhishiwe Rudi zabitaho izabasigasira iyi ni politike nziza tuzanye isigasira abantu bose abaye n'igihugu bose kubera tubakunda kimwe dushigikira abashoramari abato n'abanini imbere mu gihugu nabo ku rwego mpuzamahanga tuzateza imbere ambasade mu mahanga neza twakire n'izindi ambasade imbere mu Rwanda ububanyi n'amahanga tubuteze imbere muri diplomasi tuzafata ibendera ku isi yose mukomere mukomeze mwihangane diplomasi tuzayiteza imbere kuko ndi umudiplomate mwiza nzanye abadiplomate beza ku rwego mpuzamahanga za makungu ntimukagire impungenge Ruda oye.